Maze ndagukumbuye cyane. Urabeshya. Sérieux, maze bisous. Reka. Mwah. Maze ndagukunda. Njye ndagukunda cyane. Oh, chéri, maze thanks. Maze ndagukunda maze. Oh chéri, unsuye ryari se? Oh chéri, none se uri kumva unkumbuye? Nyine unsuye ryari? Maze ndumva ejo aribwo nzaza, kuko nzataha nimugoroba. Nzakwakiriza iki se chéri, ko wumva icyo wifuza numva nta gihari? Oh chéri, maze mbega byiza. Gusa nyine cyangwa se kurya ndacyabishoboye, wapi. Maze gusa nyine uzokesha agakwavu n'ibirayi nka bitatu ya, ndumva aribyo nshobora. Tuzarebe ko nzagerageza wenda tu. Oh bébé, urukwavu rwo Yesu! Kandi merci, ndagukunda cyane. Ese muko, ko mbona washyashyanye, ubwo ni amahoro? Rega nakubwiye icyo ukora none wanze kugikora, none se ugiyeyo ubundi? Erega mama, nanjye ndatunguwe cyane kubera ko hari umukobwa w'inshuti yanjye wagize ikibazo, kubera ko ngomba kumufasha, nanjye aramfasha cyane. Yo, ihangane mwana wawe, ubu se uragaruka ryari ko? Mama, nyine nawe urabyumva, kuba yagize ikibazo ngomba kumufasha, nkamutekera, nkamufurira, ibintu byose nyine nk'umuntu wagize ikibazo nkamufasha, kuko nanjye ajya amfasha. Rega mwana wawe, inshuti yibonera mu bibazo. Bibaho mama, nyine nawe urabyumva, no kuri bibaho. Uretse gato, Mary yazanye sababu, ariko ndimo ndamutera injuga. Babu naho arwariye, mwana wa? Yego mama, niho arwariye, ahubwo reka ngende, ndimo ndatinda. Yego mwana, ugende amahoro kandi ubasuhuze. Mama, nta kibazo.